Yesu ashimwe cyane. Turashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo waducunguye akatuvana n'abanyabyaha adushyira mu bwami bwe. Nubwo turi mu isi ariko mu buryo bw'umwuka twicaranye na Data wo mu ijuru. Imana ibamugisha ariko tugana ijambo ry'Imana. Turacyari muri Zaburi 103. Ijambo ry'Imana ni inyanja. Umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwabindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Umutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubukizo. Yesu ashimwe cyane. Imana yacu ndavuga kuri murongo wa 5 ngo Imana ngo igahaza ubusaza bwawe ibyiza, igatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubwikizo. Reka dusubire muri Yesaya 40 umurongo wa 33 tujya kuri 31 ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukishe amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Yesu ashimwe cyane. Abasore b'imigenda bazacogora ndetse bazagwa. Bene data, ikidushoboza ni ugutegereza Uwiteka no gukomezwa nawe. Gutegereza Uwiteka no gukomezwa nawe. Hari abategereza Uwiteka ariko batamushyizeho umutima, batumvira amasezerano, amategeko, badategereza amasezerano, bagategereza gusa kuko n'abandi barimo bategereza ndetse barumvira Imana. Gutegereza Uwiteka tukumvira Imana bidufasha guhinduka rwose. Gutegereza Imana ubishyizemo imbaraga, gutegereza Imana ufite kwizera, gutegereza Imana uri active mu by'Imana. Ibintu by'Imana biragoye ariko nano biroroshye. Mvuze ko hari abategereza Imana batagira kwizera, hari abategereza Imana badafite icyo bakora, hari abategereza Imana batiyeze, bakabaho ngaho bari kumwe n'abandi, bakibwira ko kujyana n'abandi bizabagezayo. Oya, batubwiye muri Yesaya ngo abasore b'imigenda, les jeunes forts, ils vont faillir, bazatsindwa kuko bo bafite imbaraga, bafite physique, bafite ubushobozi, bafite toutes les capacités zo kwirukanka, ariko bazananirwa kuko ntabwo bashe gutegereza Uwiteka Imana ngo bajyane nawe. Gutegereza Imana Uwiteka ufite kwizera, gutegereza Imana hari icyo ukora. Aho ngaho Imana gusubizamo intege iyo ugiye gucogora, aho ngaho Imana gukomeza ugiye gucogora. Bikazana muri sous-titre ivuga ngo Imana irahaza ndetse ikadusubizamo mu itoto. Imana iragushoboza ikagusubizamo itoto. Amen. Uyu mwanya Imana iguhaze igusubize mu itoto ryayo, ngo ariko abategereza Uwiteka Imana bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga. Gutegereza Uwiteka Imana izaguhaza kubera kwitegereza, izaguhaza imbaraga zayo kubera kwitegereza, izaguhaza ubwiza bwayo kubera kwitegereza, izaguhaza ubumenyi bwayo kubera kwitegereza, izaguhaza ubushobozi bwayo kubera gutegereza Uwiteka Imana izaduhaza.
iyo umuntu yahaze rero ntabwo akora n'ibyo abasaza bakora, ntabwo akora n'ibyo abamenyereye bakora, kuko Imana igenda imurajebisa, imusubizamo intege, imusubizamo imbaraga, igatuma aguruka nk'ikizu. Ibirangira kwa Kalebu. Kalebu yaravuze ngo ndashaje mfite imyaka 85 nyina, ngo ariko ibyo nakora ndabikoresha imbaraga nk'iz'umuntu ufite imyaka 40. Ibyo nakoze ngifite imyaka 40, nanone kubera ijambo mbwiwe, nanone kubera ibyo ntegereje gukora, kubera amasezerano ntarageraho, ntabwo nasaza ntaragira amasezerano yanjye, no. Ntabwo nacogora ntaragira amasezerano yanjye, no. Ndacyafite imbaraga, nubwo aparama, nubwo mu mibare mfite imyaka y'ubusaza, ariko muri njyewe indani hari imbaraga zakora nk'iz'imyaka 45. Nshobora gutumbagira nk'ikizu, nshobora gukora nk'umwana mutoya, nshobora gukora nk'umuntu ufite imbaraga, kuko muri njyewe ndacyafite ibyiringiro, ndacyategereza Uwiteka Imana. Donc l'âge ne dépend pas du nombre d'années, mais l'âge dépend de la patience, de la foi. Ibikorwa byawe bigereranywa, ntibigereranywa nako n'imyaka ufite, ahubwo bizagereranywa nuko kwizera kwawe kungana, ngo bazaguruka nk'igisiga. Mwene data, ndakwifuriza guhazwa n'Imana, hanyuma iguhindure, iguhe imbaraga nshya, utumbagire nk'igisiga, ugire imbaraga nk'iz'umusore. Ariko umusore utegereza Uwiteka Imana. Imana iguhaze imbaraga zayo, Imana iguhaze ubushobozi bwayo, Imana iguhaze amasengesho yayo, Imana iguhaze kwizera kwayo, Imana iguhaze gukiranuka kwayo. Ibyo byose bikugeraho, Imana yagukomeza, iragushamo imbaraga. Gusenga ntibizakunanira, kwirukana ntibizakunanira, kuvuga ubutumwa ntibizakunanira. Naba example y'umusaza Mpyisi, nubwo ashaje ariko nanone aracyakocinga abantu, arakigisha abantu ijambo ry'Imana. Nawe muzasaza, ahubwo tegereza Uwiteka Imana. Tegereza Imana ukiranutse, tegereza Imana usenga, tegereza Imana ukorera Imana, tegereza Imana uri umuntu wayo. Aho ngaho uzirukanka kurusha n'abasore b'imigenda, bo bazananirwa, bo bazagwa, ariko kuko wategereje Imana ufite kwizera, wategereje Imana hari imirimo ikorera, wategereje Imana ukiranuka, ntabwo Imana izaguhana, ahubwo izakongera imbaraga, izaguhindura musha, izakurajenisa, nawe uzirukanka, nawe uzatumbagira, ntabwo uzaruha, ntabwo uzacogora, uzirukanka, uzagenda n'amaguru, uzaguruka, kuko Imana wategereje ntabwo isaza, nawe ntabwo uzasaza, mu izina rya Yesu. Imana igushoboze rero. Ibisiga biguruka bite? Hari mystère z'igisiga, hari caractéristiques z'ikizu. Yesu ashimwe cyane. Sinzivuga zose, ndavuga nkeya cyane. Ikizu kigurukira kure cyane, kubera gutegereza Uwiteka Imana. Imana iguforma, Imana igushyiramo imbaraga zo kugendera kure cyane, kwizera cyane, gusenga cyane, kuvugira Imana cyane, kuvuga ubutumwa cyane, gukorera Imana cyane, ukagendera kure cyane. Haleluya. Ikizu kirangwa n'imbaraga, la force. Ikizu kirangwa n'ubushobozi, la puissance. Ikizu kirangwa na stabilité, kuba stable. Ikizu kirangwa na maintenance, kigira isuku, kiri maintenant, kigarda âge yacyo. Ikizu kirangwa na endurance, kwikomeza. Ikizu kirangwa na perseverance, kwihangana, gushikama. Kugira ngo icyo Imana igiye gukorana nawe rero, wowe witegereza, wowe Imana igiye guhaza ubwiza bwayo, ugomba kurangwa n'izi mbaraga koresheje. Iya mbere, kwikomereza mu Mana, la force en Dieu. Ibyawe byose, ibyo ushoboye byose, convertir-le, bivunjire mu Mana. Ntuve ngo hari icyo ushoboye, ahubwo umutima wawe uhimbaza Uwiteka Imana. Imbaraga zawe zibe mu Mana, capacité yawe ibe mu Mana, ta puissance. Nubwo wize, nubwo utunze, ibyo ufite byose ntubigire ibyawe, ahubwo ube puissant dans le Seigneur.
umunyembaraga mu Mana nibwo izo mbaraga zawe zaba maintained. Naho ubundi ngo abasore mugende bazagwa wowe kuzagwa rero. Kiranga ikizu ni stabilité. Nta African shake iko nta cyanyeganyeza ikizu kiri stable, kizeye imbaraga, kizeye puissance, kizeye amaso kirareba a 360 degrés, kireba imbere kikareba inyuma, kirareba hose. Ikizu nta cyakinyeganyeza. Trois, la maintenance. Ikizu kiri maintain. Iyo kibonye gitangiye gusaza kiriyuburura, kiragenda kwita sombek umunwa wacu ku rutare kugeza igihe wose ushizeho, kikamara iminsi 30 cyangwa 40 gitereje kuba umuntu uzongera kumera. N'inzara kirazihondagura zikazongera kumera. Iyo ni maintenance. Gikora vidange imodoka yo igihe cya vidange iravida amavuta akavamo kiki maintain. Igisiga kigira endurance kandi na perseverance. Iyo igisiga cyageze ku mwobo agasimba kagahungira mu mwobo, iki kizu kirategereza. Kakazu kakicwa n'inzara, kagasimba kakicwa n'inzara, kakava muri wa mwobo kigacakira, kigafata kikakabya. Ubwo Imana yo korana nawe shaka icyo twita maintenance. Maintenance ni ukuvida amavuta ya kera, ni ukuvida ibyaha, ni ukuvida faiblesse, tugahora twirenuvera buri munsi mu Mana. Renouveau dans Christ, renouveau dans la prière, renouvellement dans la foi, renouvellement dans la pensée, renouvellement de l'intelligence. Tu es renouvelé en tout temps. Romains 1 verset 2. Tu es renouvelé en tout temps. Mouma. Romains 12 verset 1. Dore twiyubura iteka ryose. Ubwenge bwawe usome. Ubwenge bwawe ushaka amakuru. Ubwenge bwawe ushaka agashya wakora. Renouvelle-toi chaque jour. Iyo ni attitude y'ikizu. Ihora n'imbaraga. Ihora na puissance. Stabilité, maintenance, endurance et persévérance. Ntucike intege, komera mu Mwami Yesu Kristo wa Nazareti, kuko araje kugira ngo aguhaze imbaraga, aguhaze puissance, aguhaze endurance, aguhaze maintenance, aguhaze persévérance. Araje ngo aguhaze uwo Mwami w'abantu. Nawe rero nta kintu cyagushoboza no gutegereza Uwiteka Imana. Ugategereza Imana utuje, nta cyaha. Ugategereza Imana utuje, nta cyaha, nta gushidikanya. Wizeye Imana, tegereza Imana, wizeye Imana. Iraje iguhaze ubwiza bwayo, hanyuma ikurenuve, iguhindure mushya, ube nk'ikizu, ujye muri za mbaraga z'ikizu. Imana igumugisha. Tegereza Imana usenga, tegereza Imana udakora ibyaha, tegereza Imana udafite ubwoba, tegereza Imana udacika intege, tegereza Imana utitotomba, kuko izo critères zose ni critères zitujyana mu nzira y'ubutayu, zituvana ku Mana. Imana aradutaye, Imana aratwibagiwe, Imana simba, Imana narara, ukavuga ibyo ushaka byose, ariko Imana izahora ari Imana iteka ryose. Iraje ije kuguhaza ubwiza bwayo, hanyuma iguha imbaraga uhinduke nk'ikizu. Imbaraga nshya, kugira ngo wakire imbaraga nshya nuko Imana iba yagufidinze, Imana iba yakushushe. Hari Imana yo kuzuza ikwibagiza imyaka yawe wategereje, ikwibagiza imyaka yawe ya celibat, ikwibagiza imyaka yawe ya chômage, ikwibagiza imyaka yawe ya pauvreté, ikwibagiza imyaka yawe y'ubukene, ikwibagiza imyaka yawe yo kwangwa n'abantu, ikwibagiza imyaka yawe yo gutabwa n'abantu. Iraje ikuzuzemo ubwiza bwayo, ibyo byose byibagirwe. Numara kubyibagirwa ibyiza Imana bikuzemo, ube renouvelé dans la force, renouvelé dans la puissance, renouvelé dans la foi, renouvelé dans la prière, renouvelé dans l'évangélisation, ube renouvelé en tout. Dore ko corona nirangira kizaturanga n'abategereje Uwiteka Imana bafite kwizera. Abo ngabo bazarangwa no kwirukanira ubutumwa bw'Imana, abo ngabo bazarangwa no gusenga cyane no kwizera cyane, abo ngabo bazarangwa n'ibyo Imana igiye kubashyiramo, igiye kutwuzuza ubushya bwayo, kutwuzuza imbaraga zayo, natwe tuzakora mu mbaraga z'Uwiteka Imana.
korona igiye kurangira, irangira wowe nanjye dusohoka dusanga abapagani, dusanga abo hanze, tubabwira Yesu mu mbaraga z'Imana, mu mbaraga zo kwizera, mu mbaraga z'ibitangaza, mu mbaraga z'Uwiteka Imana. Imana iguhe umugisha mwene data, iraje ikuzuze hanyuma iguhindure kuba mushya, ugire imbaraga, utumbagire nk'ikizu, ishimwe ry'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana iguhe umugisha, tumbagira mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha, iraje ikuzuze. Imana iguhe umugisha, iraje guhindurira eta yawe ube mushya mu izina rya Yesu. God bless you. Amen.